nyasi cyangwa ugahera hejuru exercice rero ukomeza ugakora karafasha cyane mu ndirimbo no kwavanza mu masomo cyangwa mu myigire ya gitari. Ya ndabasuhuje mwese. Ngiye kubigisha isomo mu cyongereza gitwa full step and half step. Ni somo ryiza cyane rifasha umuntu kwiga gitari mu buryo buri avancé. Igihe ushaka nko gucuranga solo ubigenderaho cyane. Ni uburyo bwo gushakisha keys cyangwa icyo twita game. Ya, rirafasha cyane iryo somo. Ya, iryo twita full step na half step. Mu gifaransa tukunda kubyita un demi-ton na ton. Yes, ni ibintu by'ingenzi cyane kuri gitari kuko ino manche yose biba bisaba ngo nyine usobanukirwe impamvu ucuranga hana na bituruka rero kuri iryo somo rya step na half step. Muri musique nkuko natangiye mbere mbibigisha mu isomo nahereyeho, nababwiye ko amanota uko ari arindwi atandukanyijwe n'icyo kintu cya half step na full step. Tuvuge niba uvuririmbye ngo do yes do re mi fa sol la si do ya uburi gukora icyo twita half step na full step muri ayo manota ko ari arindwi. Ese ni he hari half step ni he hari full step? Iyo uririmbye ngo do re hagati ya do na re harimo full step cyangwa ton yuzuye. Ton yuzuye isobanuye iki? Ton yuzuye ni igihe ufashe nyine un demi-ton ebyiri cyangwa half step, two half steps, ukaziteranya nyine bibyara ubwo ni kimwe cya kabiri, ukateranyamo kimwe cya kabiri bitanga rimwe. Kuvuga ngo niba ukoze half step ebyiri ubukozi cyo bita step yose yuzuye cyangwa un demi-ton ebyiri zihwanye na ton yuzuye. Niba uririmbye ngo do re, urabona kuri gitari hano tuba twasimbutsemo aga fret kamwe, ngira ngo urabibona do re harimo space. Uvuga ngo hagati apo fret ebyiri zegeranye ziba ari half step. Niba ucuranze gute ubu ni gucuranga za half steps. Yes, izi ni half steps. So none iyo ushaka gucuranga za step zuzuye urasimbuka akadirishya cyangwa fret, uracuranga gutya, ucurange naha wongere usimbuka kandi tukatugeza aha usimbuke gutya wongere naha. Yes, izo ni za step zuzuye. So igihe rero uririmbye do re mi fa sol la si do haba harimo za step na half step. So muri do na re harimo step yuzuye, re na mi re mi harimo step yuzuye, noneho mi na fa mi fa mi fa harimo half step, noneho fa sol step sol la step la si step si do half step mani do re mi harimo step zitandukanyije na step, noneho mi fa harimo half step, noneho fa sol la si hose harimo step yuzuye, noneho si do half step. Ni ukuvuga ngo half step iri hagati ya mi na fa ikongera ikaba kuri si na do. Mi fa si do. Yeah.
ubwo nabivuga ngo mu gifaransa do re mi fa sol re si do iyi ngiyi do iba ari si do re mi ubwo mu cyongereza ni si di i noneho i f noneho f g noneho gatangira A B C C D E F G A B C Yes. Wrong one. C D E F G A B C Yep. Don't know how half step it hagati ya. E na F. E F cyangwa mi fa E F no no ahandi ni B C B B C okay yes so ubwo rero tujye kureba uburyo ino migozi ushobora kubonaho ayo manote uhereye kuri Note open string ya buri string. Ndabona uyu wo hasi witwa E B ukurikiyeho G D A E E B G D A E. Okay, ibyo ni ibintu byoroshye ufata mu mutwe rwose mu buryo bworoshye. Nibuvuze ngo E B G A E E B G D A E ugomba kuba udufite mu mutwe wawe noneho niba ino string ari E kandi twabonye ko E na F hajyamo half step ubwo nibuvuye kuri E ubwo open string ni ukuvuga ngo ni hano tuba twashyizeho urutoki kano kantu k'umweru kaba gasobanuye ko nyine hari urutoki mu by'ukuri gutya Yes, cyangwa bafashe gutya niba ari umuryo umwe wafashe ubwo ni gutya Yes, noneho ubwo kugira ngo ukurikizeho F nuko uhita ujya kuri fret ikurikiyeho ugakurikiza ya formule nyine twabone abibone Ah, yes, ngoni mi fa fa na so mi na fa urabona ko harimo half step mi fa so hano la si do cyangwa ni e f g a b c n'indi mirya yose ushobora kubona ho izo not zikurikiyeho niba uyu wa kabiri ari B ngo ni B C B na C cyangwa C do Yes B na C naho harimo half step B C You see B C D E F B C D E F G kaza no kuri no murya wa gatatu iyi ni G ufasha hano ngo ni G yes ngo niba G hakurikiyeho A cyangwa Sol La harajyamo step yuzuye Sol La Si Do cyangwa G A B C yes noneho tukaza hano hasi no mu murya wa kane You see, you need D, D, E, F, cyangwa Re, Mi, Fa, D, E, F, you see, and ho, F, G, A, B, C, ukurikiza formula twabonye ya half step na full step, nukuvuga ngo niba
mi na fa ijamo half step kwa wizi mu mutwe si na do akajamo half step na buka wizi mu mutwe poni d e f katugeza hano f g a b c ni kimwe na hasi umurya wa gatano a a b c ukurikiza ya formula a b c urabona iyo tujye gufata do dufatamo hano vango urutoki ni rwo ruguha chord wafashe niba iyari c kavuze open string ya hano ni a b noneho c a b c open string niyo mpamvu iyo tujye gufata do tuyifata guri tuyifatira hanga ituruka kuri no open string y'uno murya wa gatanu a b c ushatse wanakoreza wakomeza c d e f g a b c yes noneho murya wa nyuma nawo ni F G A B C niyo niyo manota ariho hano hejuru ku muryango nyuma E F G A B C yeah noneho tujye gukoresha izikaze eshatu ducurange ya ma note yose do re mi fa sol la si do estuje kubicuranga none muri zikaze eshatu kuri buri murya wose tunyura turebe izigiye zirimo hano hasi hariho iyi g hariho atatu sol fa mi hano buri open string hari atatu mu gikurikiyeho na ra tatatu bicuranze kimwe open string wa kabiri open string wa gatatu noneho wa kabiri mu rya wa kabiri noneho mu rya wa gatatu hariho tubiri gusa hano fasha ugahita opening noneho umurya wa kane ni gutya noneho umurya wa gatanu ni nk'uko twaducuranze hano nawo ni kimwe noneho umurya wa nyuma yes mbisubiyemo byose cyangwa ugahera hejuru aka ka exercice rero ukomeza ugakora karafasha cyane mu ndirimbo no kwa avanza mu masomo cyangwa mu myigire ya gitari akoze cyane gukurikira nizeye ko tuzasubira mu masomo akurikiyeho ciao.